Tubahaye ikaze nshuti bakunzi bacu, mwe mukomeje gukurikira Rwanda Line TV. Uyu ni umwanya w'amakuru tubazaniye yiriwe avugwa muri aka karere. Ni amarira rwose, ni ibintu bitaryoheye amatwi cyangwa bikabije, bikomeje kubera hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ni amarira kuri Felix Antoine Tshisekedi ku bintu bikomeje kumubaho cyane cyane hariya mu gace ka Uvira. Uvira ubu ngubu ndagira ngo mbabwire ko M23 yayigose. Uvira yabaye tombe. Ni amarira aramutse avugwa y'abasirikare benshi bamaze gutakariza ubuzima bwabo hariya muri Uvira. Ni amarira akomeye cyane. Nshuti wowe uduteze amatwi kuri Rwanda Line TV, ndagira ngo nkwibutse gukanda subscribe, share and comment kugira ngo tujye tubana buri munsi muri aya makuru yacu. Uyu munsi rero tariki 31 z'ukwa gatatu nkuzaniye amakuru akomeje kuvugwa hariya mu intambara ndetse n'andi yose akomeje kuvugwa mu isi, yaba ari ku ntambara ya Iran ndetse na Israel na Amerika. Nkuzaniye amakuru muri iki gitondo mu majyepfo hariya amadrone akomeje kubikaza cyane, abyutsa arasa mu minembwe. Abantu 7 bamaze kuhasiga ubuzima kuri iki gitero kibyutse kiraswa n'indege zitagira abapilote. N'amakuru nkuzaniye ndakubwira ko kandi mu Karehe FARDC yishe abantu benshi cyane. Ubwicanyi bukomeje kuba bwinshi cyane butewe n'iki gisirikare cya FARDC. Bari kwica niyonka, bameze nabi, biteguye gukora urugamba, ariko urugamba barimo ni urw'amarira kuko ruri kwibasira ku baturage, ruri kwibasira inyokomuntu, ndetse iyi ntambara imeze nka jenoside rwose. Ndagira ngo nkubwire ko kandi ndakujyana muri Uvira, ubwicanyi bw'abasirikare bumaze kuba bwinshi, nabwo abasirikare benshi nabo bamaze kuhagwa cyane igisirikare cya FARDC. Amarira menshi, abantu bari kwicana bikomeye cyane, buri gucya bagasanga imirambo mu mihanda ndetse mu marigori. Ni ibintu bidasobanutse kuko abenshi bari gusanga bakaswe amajosi. Ni amarira rwose ku basirikare ba FARDC bakomeje kuburira ingabo zabo hariya muri Uvira. Ni ibintu utamenya ubwoko bwabyo. Ndakubwira ko kandi mu Burundi Perezida Neva yaje kwica itegeko nyuma y'uko yaje gushyigikira umugabo witwa Macky Sall mu kuziyamamariza kuba umunyamabanga mukuru w'akanama ka Loni. Ndakubwira rero ko aya makosa Perezida Neva yaje kuba yakoze, ndagusobanurira ibiyagizemo, amakosa yaje gukora nyine kugira ngo agaragaze uyu mugabo amushyigikire Macky Sall mu kwiyamamariza umuryango wa Loni. Ndakubwira ko kandi muri Uganda Generali Muhoozi Kainerugaba yaje gufunga abajenerali bagera kuri 20. Ndashaka kukubwira impamvu aba bajenerali baje kuba bafungwa. Ni ibintu bidasobanutse cyane kuko Generali Kainerugaba yaramutse igisirikare cye cya UPDF cyaramutse cyandika gitangaza ko aba bajenerali bagera kuri 20 baje kuba bafungwa. Ngira ngo ubu ngubu Uganda igira n'abajenerali bake, ngo abajenerali basigaye mu kazi ni bakeya. Ndakubwira impamvu rero aba bajenerali baje kuba bafungwa. Andi makuru rero nkuzaniye ni uko Perezida Trump yongeye gutanga cyangwa se yongeye kwibasira Iran, ayitegeka gufungura umuhora buri munsi mu gihe cyose batarabikurikiza. Ngo Amerika Trump agomba gukomeza gukora intambara igihe cyose uyu muhoro utazaba wafunguwe. Nagira ngo mbabwire ko kandi mbere y'uko iyi ntambara itangira cyangwa se mbere y'uko batangira kurasana Iran ikaburiramo n'abayobozi bayo, Trump yari yaratangaje ko nyuma yo kujya muri Venezuela agafunguye umuyobozi waho, bakaba baramufunze. kandi ndagira ngo mubwire ko aha hantu n'ubundi bagiye kubikora babizi, kuko Trump yari azi ko n'ubundi uyu muhora najya gutera Iran uzafungwa. Yari yaragiye kwiteganyiriza mbere, ajya gufata muri Venezuela bashyiraho undi muyobozi
kugira ngo izi ngaruka bo zitazabageraho. Ndagira ngo mbasobanurire impamvu Trump ahora atangaza ko kuba uyu muhora warafunzwe we nta kibazo bimutera, ni uko n'ubundi we yari yaragiye kwiteganyiriza hariya muri Venezuela, aragenda afunga perezida waho, ashyiraho umuyobozi waho umutegekera, ariko n'ubundi peteroli ihava niwe byajeho n'izo nyungu ze. Ayo makuru yose ndaza kuyabasobanurira, babwira ko kandi umujenerali wari uyoboye ingabo z'abamarine z'igisirikare cya Iran nawe ubu yaje kuhata ubuzima, yishwe, yaraye arashwe. Uyu mugabo rero nawe yaguye mu gitero cy'indege kitagira abapilote cyaje guterwa hariya muri Iran. Ndagira ngo mbabwire ko nawe rero uyu mugabo yaje kuba yitaba Imana. Uyu mugabo rero bamwita Tang Sili, nawe yaje kuba yitaba Imana, ngira ngo nawe yari akomeye, ndaza kubabwira ibigwi bye yari afite n'ibyo yakoze, yagiye afasha Iran mu kugira ngo babashe kurwana bagere ku ntsinzi. Yamubwire ko muri Warikare ubu ngubu ibintu bimeze nabi, reka aya makuru yacu nyafungure. Ndagira ngo nkubwire ko rero muri M23 inkuru iramutse ivugwa nuko M23 yaje kuba igota cyane cyane bikomeye Uvira ubu ngubu abasirikare ba M23 benshi bamaze kuyigota. Ngira ngo mwagiye mubona mu minsi ishize ko bagiye bava mu duce twa Warungu, za Warikare, hose bagiye bahasohokamo, za Masisi, ariko bavuga ko ari amayeri n'ubundi bakoresha kugira ngo bazaze bafate Uvira. Ngira ngo mwabonye mu minsi ishize generali w'ingabo z'u Burundi Prudence yavuze ko igihe cyose M23 izaba ishaka gufata Uvira, nta musirikare n'umwe cyangwa se bitewe n'ubwoba bafite, bashaka kugota Uvira kuko yongeye gufatwa ntiyakongera kurekurwa nk'uko mwabibonye. Ngira ngo ni uko Amerika yayisabye ko yasohoka, ubundi nta zindi mbaraga zari kuba kuko n'ubundi yari yabarushije imbaraga yamaminashe ibaka Uvira. Ngira ngo mbabwire yuko rero Uvira ubu ngubu imaze kugotwa bikomeye cyane. Hariya kandi muri Minembwe naho ndagira ngo mbabwire ko imirambo ni myinshi ku baturage, bari kwicwa buri munsi. Ngira ngo hariya mu Minembwe kuva uyu mwaka watangira ntihasiba drone zihora zibasira abantu, zihora zibica, zarabamaze, ariko abantu nyine ntibajya babiha agaciro, ntibajya babireba. M23 nayo igerageza kwirwanaho, ndetse n'uyu mutwe witwa Twirwaneho ugafatanya na M23 kugira ngo barwanye ibi bitero, ariko n'ubundi ibi bitero FARDC ifite ubushobozi, ihora izana indege zikomeye cyane, ihora izana indege zifite izindi version zo hejuru, zikahora zirasa. Ngira ngo ni nazo zishe Wiringoma nawe yishwe muri iki gitero cyatewe n'izi ndege. Izi ndege rero zikomeje kwica abantu benshi. Ndagira ngo mbwire ko muri Rubaya naho haramutse amakuru atari meza, kuko FARDC, FDLR, Wazalendo baramutse bica abantu hariya cyane mu majyepfo. Drone zirimo zirica abantu cyane. Ndagira ngo mbwire ko muri Rubaya ubu ngubu amakuru agezweho muri Rubaya ni uko yamaze kugotwa yose bidasubirwaho. Rubaya nayo FARDC ubu nayo niyo iri imbere mu kuhayobora, za Masisi, ahangaha hose M23 yasubiye inyuma, yarahavuye. Ndagira ngo mbwire ko Rubaya yamaze kuba tombe kuri FARDC. FARDC uyifite mu biganza byayo, kandi nyuma yo kuyishyira mu biganza byayo, ngira ngo mbwire ko na Minembwe uduce twinshi, kuko nyine igenda iteramo amasasu, ibisasu natwo yagiye idufata cyane. Wakibaza ngo M23 ni irihe banga iri gukoresha? Nyine nta wamenya impamvu n'ikintu yizeye, kuko irimo irasohoka mu duce yari irimo, igasohoka ikigendera, ariko abahanga bavuga ko ari amayeri iri gukoresha, kuko ntiyacitse intege, ihora irwana, kandi mu kurwana izana abandi basirikare, ikagura izindi ntwaro, kuko intambara nyine irarwana ikagira uko yiyoganiza. Ngira ngo inacukura hariya aho iba yafashe hose, kandi nayo ifashe ahantu hanini muri iyi ntara y'Iburasirazuba bwa Kongo.
M23 rero hari uduce igenda irekura tutari utw'ingenzi yo noneho ikajya gufata twa tundi tw'ingenzi kugira ngo ibashe kutubyaza umusaruro. Nkubwire wowe udukurikiye ukomeze gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana buri munsi, amakuru nakagaruka muri Rwanda Line.